lo emeni sobreri mandere vera sir. Ndimo ndumva uyu muntu yagize inzozi ntiyasobanukirwa ibyo ari byo. Imana yakugiraga yuko wakora ugiye kuhava ugiye kujyanwa mu kandi kazi. Kandi ako kazi ujyari uzajyanwamo niko kazi k'umugisha we kadasanzwe. Zo emeni sobreri mandere vera. Hari ubuzima bugiye guhinduka. 2022 n'umwaka w'impinduka, n'umwaka wo gusarura kubabibye, n'umwaka wo kubiba imyaka itazongera kurumba. Reka nkubwire, nubwo hari abarimo kuvuga ibyago n'amakuba n'intambara n'ibindi, ariko reka nkubwire, aho abandi baburira niho abandi babonera kubera Imana. Yesa shimwe cyane bene data bo kuri TV Gorogota TV. Imana ishimwe cyane. Umwaka mushya muhire wa 2022 muraho neza. Kubatanzi amazina yanjye nitwa Rwisebura David. Ndi umukozi w'Imana. Nejejwe rero no kubana namwe kuri Gorogota TV. Kuko umushumba wanyu cyangwa se umubyeyi wanyu n'umukozi w'Imana tumaranye igihe dukorana umurimo w'Imana. Ndumva ari ubwa mbere ngeze kuri TV yanyu, ariko ndiyumvamo ko Imana iri kumwe natwe. Imana ishimwe cyane. Mbere ya byose rero reka tubanze dusenga Imana. Mana yacu, Mana yo mu ijuru, turagushimiye muri aka kanya ko tugeze kuri iyi TV Gorogota TV. Nyemerera uzubane natwe, ubane n'ubwoko bwawe n'abantu bawe. Ibiganiro tugiye kugirana bibi guturukaho ntabari njye, ahubwo abo guhabwa icyubahiro muri twese. Icyo duheje n'imbaraga zo mu isi y'umwijima zose kugira ngo icyoro gikomeze kuba icyawe mu izina rya Yesu. Amen. Nshimiye Imana ko tubanye muri uyu mwaka. Ndakeka yari umunsi wa gatatu wa 2022 mu kwezi kwa mbere. Shimiye Imana rero ko tubanye kandi Imana ikaba yabyemeye. Imana ishimwe cyane. Ya Imana rero yampaye ubuhanuzi butandukanye, ariko cyane cyane uyu mwaka. Uyu mwaka dore ko izina ryawo nari ngiye kumara imyaka itatu nararihawe. Narihawe ndi muri Zimbabwe, ndabyibuka muri 2019 utangira, nibwo Imana yampaye iri zina ry'uyu mwaka. Imana imbwira ko ari umwaka abantu babibye bazasarura, kandi ari umwaka abantu bazabibamo, ibyera vuba bigasarurwa n'ibitinda kwera bikazasarurwa. Ni umwaka uzagira udushya dutandukanye, uzagira udushya dutandukanye, ariko cyane cyane ku bantu basenze Imana, ku bantu basenga Imana, ku bantu bari imbere y'Imana, bubaha Imana, bakunda Imana, batinya Imana, abo bantu bazatungurwa. Abo bantu bazatungurwa, hari ibintu bizabatungura. Imana ishimwe cyane. Hari ibintu bizabatungura. Rero ndashaka kuvugana nawe nteze amatwi, muri aka kanya tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo ibintu birahinduka cyangwa se ibintu bigiye guhinduka. Nk'uko wabonye umwaka wa 2021 na rimwe warangiye, ukabona uhererekanyije ububasha na 2022. Ni nako ari ibintu bigiye guhinduka mu buzima bwawe, mu muryango wawe, mu nshuti zawe, mu bana bawe, ku mugabo wawe, ku mugore wawe, mu bavandimwe bawe, mu baturanyi bawe, ahantu ukorera hari ibintu bigiye guhinduka. Imana ishimwe cyane. Ntabwo turaza gusoma ahantu henshi, ariko turavuga ibintu byinshi. Kuko ndumva muri njyewe harimo ubuhanuzi bwawe bwinshi kandi butandukanye. Reka tubanze dusome iri jambo ry'Imana riboneka muri Zaburi, Zaburi 104 umurongo wa 30. Haravuga ngo wohereza umwuka wawe bikaremwa, ubutaka ubusubizaho ubugingo bushya. Wohereza umwuka wawe bikaremwa, ubutaka ubusubizamo ubugingo bushya. Ayo niyo magambo tugiye kuganira. Wohereza umwuka wawe bikaremwa. Imana ishimwe cyane. Reka mvugane n'ubuzima bwawe. Hari ibintu bigiye kuremwa, bigiye kuremerwa ubuzima bwawe muri uyu mwaka wa 2022.
aya magambo yavuzwe na Dawidi. Dawidi ayavuga afite ibintu byari bimubabaje, afite ibintu byari bimuremereye, afite ibintu byari bimugoye. Aravuga ngo wohereza umwuka wawe bikaremwa. Ubutaka ubusubizamo ubugingo busha. Imana ishimwe cyane. Ahanga turaza kubona nk'amagambo atatu y'ingenzi. Ijambo rya mbere ni umwuka w'Imana. Ijambo rya kabiri ni ubutaka. Ijambo rya gatatu ni ubugingo. Imana ishimwe cyane. Noneho ni ukuvuga ngo mbere yuko Imana ikora ibintu bidasanzwe mu buzima bwawe, hari ibyigenderaho. Byanga bikunda ibyo bintu bikorera mu buzima buhari. Aribwo bwa butaka bwavuzwe ngo ubutaka busubizwa mu bugingo busha. Wohereza umwuka wawe bikaremwa. Imana ishimwe cyane. Noneho niba umwuka w'Imana ari mu buzima bwawe, byanga bikunda hari ibintu bizaremwa, hari ibintu bizabaho. Amateka yawe azahinduka. Uyu Dawidi yavuze irindi jambo rikomeye muri Zaburi ya 86 murongo wa 17. Aravuga ngo Dawidi aravuga ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abantu banyanga bakirebe bamware. Imana ishimwe cyane. Dawidi yarari mu kaga, Dawidi yarari mu mibabaro, Dawidi yarari mu gahinda, Dawidi yiberaga mu ntama. Inshuti yanjye urimo kunyumva, reka mbanze nkubaza akantu gatoya. Birashoboka ko waba waragize abantu bakwanga cyangwa batagukunda, ariko ntago wageze ha Dawidi wibagiwe na ise, wibagiwe na se. Ise aramwibagirwa ubwo umuhanuzi yinjiraga mu rugo agiye kwimika umwami. Baramubaza batufite abana bangahe, arabamurika ariko yibagirwamo Dawidi. Kugeza ubwo Dawidi kuko niwe wari ugenderewe, umuhanuzi yamubwiye ngo mu bana bawe nta usigaye. Ati hari kamwe ariko kaba mu ntama, karagira intama. Ati genda ukazane kuko niwe wari ukenewe. Imana ishimwe cyane. Rero Dawidi aravuga ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza. Lo emen izobrer mandere veresir lo tekere veresirava letiseve manderevo. Reka mvugane n'ubuzima bwawe wa mubyeyi. Imana nikwereka ikimenyetso cy'ibyiza. Imana nigira ikintu kuremera mu ntangiriro z'uyu mwaka. Imana nigira amateka ihindura, ikwereka ikimenyetso cy'ibyiza mu rugo rwawe. Wa mugabo Imana nikwereka ikimenyetso cy'ibyiza. Wa mukobwa Imana nikwereka ikimenyetso cy'ibyiza. Wa musore Imana nikwereka ikimenyetso cy'ibyiza. Hari ibintu yakuvuzeho, hari ibyo igambiriye gukora, hari ibyo yibwira kukugirira. Ibyo byose birahari, nibikusanyirize mu kimenyetso cy'ibyiza, ikigaragaze kugira ngo niba hari n'abakwanga bakibone, bamenye ko ihagararanye nawe. Dawidi akurwa mu ntama, asukirwa amavuta imbere ya bene se, umwuka w'Imana aza ku muhanuzi aramubwira ngo nuwo yamusukeho, nuwo nguwo. Leti amen. Reka mvugane n'ubuzima bwawe. Nawe muri aka kanya nihagira ikintu kikubaho mu izina rya Yesu. Muri uku kwezi kwa mbere, muri iki cyumweru, muri uyu mwaka. Haleluya. Lo amen izobrer. Nihagira ikintu kibaho ku buzima bwawe. Imana ishimwe cyane. Reka nkubwire, navuze ngo tugiye kuvuga ku ijambo rivuga ngo birahinduka cyangwa se guhinduka kw'ibintu. Ndiyumvamo ko hari ibintu bigiye guhinduka. Hari shanjoma igiye kubaho mu buzima bwawe, mu mibereho yawe, mu gihe cyawe. Ya tudatinze, reka wenda tuvuge ku bantu nk'abatatu. Imana ishimwe cyane. Reka duhere ku muntu wa mbere. Ya umuntu wa mbere tugiye guheraho, reka duhere ku muntu bita Eliya. Murabyibuka mu bami ba mbere bice 19, Eliya ubwo yaramaze kwica abahanuzi ba Bayali, hahagurutse umuntu bita Izebeli. Izebeli afata icyemezo, aravuga ngo Eliya wishe abahanuzi ba Bayali, uyu munsi amuha isaha, amuha umunsi, aramubwira ngo ubugingo bwawe nintabuhwanya n'ubw'abahanuzi wishe, Imana zizabimpore. Yandikisha inzandiko azijyana ku mwami ateraho kashe, arangije azohereza kuri Eliya. Eliya aravuga ati ndapfuye, birarangiye. Hari igihe twebwe twibonamo ibintu ariko atari byo Imana ibona. Eliya yabonaga ko birangiye, ariko Imana yabonaga ko ubuzima bwiza butangiye. Haleluya. Reka nkubwire, nawe hari aho urimo kwibona, hari ahantu urimo kwikarasa,
hari ibyo urimo kwibwira ariko ndavugana n'ubuzima bwawe amateka agiye guhinduka. Eliya ngafata inzira afata umugaragu we baragenda ngo bakora urugendo rw'umunsi umwe ngo abwira umugaragu aramubwira ati sigara hano arakomeza yigira imbere akora urundi rugendo rw'umunsi umwe aravuga ati noneho aho kugira ngo nicwe na Yezebeli reka basi nicwe n'Imana reka mfire ahangaha ahitamo ubwo buryo ariko ubwo yari aryamye munsi y'icyo giti cy'umurotemu ngoma amarira yacyo iyo yagwaga ku muntu yahitaga apfa yarategereje urupfu Imana isanga atagomba gupfa urwo rupfu reka mvugane n'ubuzima birashoboka kurushye hari ibintu bikuruhije hari ibintu bikunanije hari ibintu bikugoye hari ibintu byangije imibereho yawe ariko reka nkubwire mu ijuru hari Imana igiye guhindura amateka yawe haleluya mu ijuru hari Imana igiye guhindura ibihe byawe igiye guhindura igihe cyawe igiye guhindura ubuzima bwawe Imana yohereza marayika ngo arateke katekereriya umutima utaze kumakara ategura n'agacuma k'amazi arangisha aramubwira ngo Eliya we byuka urye unwe Eliya arakanguka arabyuka ararya aranywa amaze kurya no kunywa arongera ariryamira avuga ati Imana ndayizi ubiragira ngo impfe nahaze Eliya arongera araryama Marayika agaruka ubwa kabiri aramukangura amubwira ngo byuka urye kandi unywe Eliya arongera arabyuka arongera araryanywa Marayika agaruka ubwa gatatu aramubwira ngo byuka urye kandi unywe kubera ku rugendo ni rurerure Imana ishimwe cyane none Eliya asobanukirwa ko ubuzima bwe buracyahari asobanukirwa ko Yezebeli ntacyo kimukozeho Marayika aramubwira ngo byuka ugende nyuma yo kurya no kunywa Eliya akomeza urugendo ngiyo ndayigenderaho iminsi 40 n'amajoro 40 atarya atanywa atunzwe na ya mpamba yahawe n'Imana nanye ndavugana n'ubuzima bwawe Imana niguha impamba Imana niguha impamba Imana niguha impamba uyu mwaka 2022 Imana izanye impamba ku buzima bwawe Imana izanye impamba aho warunaniriwe ahantu warucike intege ahantu warucogoreye lo emeni zo breri mandere veresi reka nongere mvugane n'ubuzima bwawe umuntu bita Ezekiya waruzi ko Imana ijya yivuguruza ku bantu bayo waruzi ko Imana igihindura ibintu yo yonyine ku bakozi bayo ku bantu bayo ku bantu bayizeye ndashaka kuvugana nawe ikibazo ntagari ibibazo ufite si intambara uri mu Rwanda ahubwo icyangombwa ni ukuba umwuka w'Imana ari mu buzima bwawe ni ukuba Imana irimo kukwemera ni ukuba Imana irimo kugushaka igushima iramubwira ngo tegeka iby'inzu yawe Ezekiya kubera kugiye gupfa Ezekiya agiye kureba asangara ibintu yarategereje gukora nshuti yanjye reka nkubwira uracyafite iminsi yo kubaho uracyafite abantu rera uracyakeneye gushaka uracyakeneye kubaka urugo uracyafite umugore uracyafite umugabo uracyafite inshingano zo kuzuza nta gihe cyo gupfa gihari Ezekiya arahindukira areba ivure hari abahanuzi bajya bahanura ibintu bibi ku bantu yamara kubihanura agashaka kubiherekeza ngo bisohore kugira ngo akunde ahabwe icyubahiro njye ntago nemeranya nabo niba Imana yakunyujijemo ibintu bibi ku muntu mufashe no kubisengera mugire n'inama mushake solution musake igisubizo niki cyakorwa Ezekiya arahindukira ngo arebe ivure abwira Imana ngo no Mana ndakwinginze nyemerera wibuke imirimo yanjye wibuke ibikorwa byanjye wibuke ibyo nakoze hanyuma urebe na plan nari mfite ibyo nzakora unyongerere igihe cyo kubaho haleluya ndumva hari umuntu wongerewe imyaka yo kubaho ndumva Imana hari umuntu yongereye ubuzima ndumva hari umuntu ugiye kubaho nkuzutse lete serebori mashande manderebo ndumva hari amateka y'umuntu nteze amatwi y'umuntu nkurikiye agiye guhinduka birashoboka ko wari wararozwe birashoboka umva hari ibintu bigiye guhinduka Ezekiya abwira Imana arayibwira ngo no nyihanganira wibuke ibyo nakoze urebe n'ibyo ngambiriye gukora unyongerera imyaka yo kubaho uwo mwana Imana itayohereza umuhanuzi iramubwira ngo asubirayo nona
mbonye amarira y'umugaragu wanjye numvisha ibyo avuga nsanze ari ukuri je numubwire ngo kubaho kwe nongeye imyaka 15 reka mbabwire ngo imyaka 15 ni myinshi imyaka 15 bikozwemo ibintu byinshi shuti yanjye hari ibintu bigiye guhinduka ku buzima bwawe reka dusimbuke tugere ku muntu bita Esther mu gitabo cya Esther ibice 9 umurongo wa mbere n'uwa kabiri haratubwira ngo niwa munsi abanzi b'abayuda bibwiraga ko bagire kugira ububasha ku bayuda ngo ariko ibintu birahinduka abayuda babari bo bagira ububasha ku banzi babo Esther ibice 9 umurongo wa mbere n'uwa kabiri shuti yanjye ndashaka kuvugana nawe hari ibintu bigiye guhinduka hari amateka agiye guhinduka hari ubuzima bugiye guhinduka 2022 n'umwaka w'impinduka n'umwaka wo gusarura kubabibye n'umwaka wo kubiba imyaka itazongera kurumba reka nkubwire nubwo hari abarimo kuvuga ibyago n'amakuba n'intambara n'ibindi ariko reka nkubwire aha abandi baburira ni abandi babonera kubera Imana Niba Imana itwishimira ikaba idufiteho umugambi nta kintu tuzaba ahubwo tuzabinyuramo niyo yavuze ngo tuzanyura mu mazi ntazadutembana niyo yavuze ngo tuzaca mu muriro ntago tuzasha reka mvugane n'ubuzima bwawe izere Imana uyikurure ibe mu buzima bwawe ibe hafi yawe mugendane mube kumwe haleluya Imana iraza guhindura amateka mu maso y'abantu Bibiliya iravuga ngo uwo munsi ni wo munsi abansi b'abayuda bibwiraga ko bagiye kugira ububasha ku bayuda ariko birahinduka abayuda babari bo bagira ububasha ijambo ryatubwiye ngo Imana yohereza umwuka wayo rikarema reka mvugane n'ubuzima bwawe hari ibintu bigiye kuremwa hari ibintu bigiye kubaho hari ibintu Imana yamaze kugufatira 2022 ugiye kubyinjiramo ugiye kwinjira mu masezerano yawe ugiye kwinjira mu mugambi w'Imana ku buzima bwawe icyo usabwa ni ukuba maso no kugira ngo umwuka w'Imana wera ya Aburahamu na Isaka na Yakobo abe mu buzima bwawe akorere mu buzima bwawe amateka arahinduka Shuti yanjye ndumva Imana irimo kumbwira ku mudamu wa mudamu we ufite ibibazo hari ibintu utabwira umuntu wari we wese biri hagati yawe n'umugabo wawe Imana irimo kumbwira ko bigiye guhinduka amateka agiye guhinduka hari uburyo Imana igiye kukurwaniriramo wa mukobwa urimo kunyumva hari ikintu cyakubayeho kiguteye ubwoba wabuze icyo wavuga wabuze icyo wakora wabuze aho wahera ubwira mama wawe cyangwa ubwira umuvandimwe cyangwa ubwira papa wawe ariko mu ijuru hari Imana igiye guhindura amateka yawe reka nkubwire wa mugabo ufite ubwoba wahagaritswe mu kazi byaranze ariko reka nkubwire mu ijuru hari Imana igiye guhindura amateka yawe ubuzima bwe bugiye guhinduka wari urimo kwibaza iby'umuryango wari urimo kwibaza reka nkubwire ndumva Imana irimo kumbwira ngo nkubwire humura witinya hari Imana ihindura ibintu Wowe urimo kunyumva umaze iminsi ukora business zawe zaran zimaze igihe zigenda nabi umeze nkaho ukorera mu bihombo wari urimo kwibaza icyo wakora ariko Imana irimo kumbwira wari ubaye nk'ababigishwa ba Yesu yasanze barimo baroba bakesheje ijoro ntacyo bafashe ariko arababwira ngo ni mukuru urushundu uri bumoso mujugunye iburyo gusa ni amasogonda make cyane ni geste ntoya cyane ariko uwo mwanya ngo bafata amafi menshi batigeze bafata mu kindi gihe rero Imana irimo kuvugana nanjye ngo nkubwire business yawe imeze nk'aho igiye gutangira bundi bushasha kandi ugiye kubona umugisha lo amen so brere mandere vere sire reka mvugane n'ubuzima bwawe wowe mufite intambara mu rugo hari umwana urimo kuzana induru hari umwana urimo kuzana impaka kubera ikibazo muziranyeho hagati yawe n'uwo mwashakanye ariko Imana irimo kumbwira ngo nimuhumure nimuhagarare muhamagare mwuka wera abe mu buzima bwanyu ikibazo ntago ari umwana ahubwo ikibazo ni mwebwe ibisigaye umugisha urahari mwitumbire ibyo Satani ashaka gukora nimutumbire ibyo Imana ishaka gukora mwahujwe n'Imana ntago mwahujwe n'abantu nta nubwo mwahujwe na Satani Satani ntago ahuza abantu ahubwo arabasenya
reka nkubwire ngo ni ufata umwanya wo gusenga wegerane n'Imana. Iyo ntambara igiye kurangira, icyo kibazo kigiye kurangira, Imana ifite uburyo igiye kubyeranja, biraza kugenda neza, amahoro araza kuboneka. Reka nkubwire nshuti yanjye, wajyaga urara udasinziriye kubera indwara iri mu buzima bwawe, wajyaga wibaza ngo amaherezo ni ayahe, ariko Imana irimo kuvugana nanjye. Ubwo burwayi bugiye gukira, 2022 uzatanga ubuhamya, uzabwira abantu Imana wabonye. Njya nkunda kubwira abantu ngo Imana itavuga, Imana itabona, Imana idakora, iyo ntago nzayikurikira, iyo ntago nzayikorera, iyo ntago nzayihamya. Ni za Bayari, ni za Dagoni, ni za Shera, ni za Shitaroti, ngo bifite amatwi n'ibyumva, bifite amaso n'ibibona, bifite amaguru n'ibigenda. Imana yacu twakurikiye, iravuga, irareba, iranakora. Reka mvugane n'ubuzima bwawe, amateka agiye guhinduka, ubuzima bwawe bugiye guhinduka. Nshuti yanjye urimo kunkurikira inteza amatwi, reka nkubwire, ibuka amateka y'umuntu bita Obededidom. Obededidom yari umukene uzwi muri karitsiye, yari umukene uzwi mu gihugu, yari umukene uzwi mu gace, mu karere, kugeza aho n'umwami yabajije ngo nimushaka hano twajyane isanduku y'isezerano kuko yamaze abantu, baravuga ngo nimuyijyane kwa Obededidom, n'ubundi yarapfuye asanzwe atariho. Ariko isanduku y'isezerano igezeyo, Bibiliya irambwira ngo amezi atatu yarabaye umukire uzwi mu gihugu, ndetse ahinduka umujyanama w'umwami. Ndavugana n'ubuzima bwawe, uyu mwaka egerana n'Imana kuruta uko wegeranye nayo, senga kuruta uko wasenze, yigira inshuti b'inshuti yayo nk'uko Aburahamu yari inshuti. Muribuka ko Imana yamutanzeho urugero, iravuga ngo ni ikihe kintu nakora nabanje kukimenyesha umugaragu wanjye Aburahamu. Nanjye ndavugana n'ubuzima bwawe, ndakubwengegera Imana iyahinduye amateka ya Obededidom, ikayahindura mu buryo butunguranye nawe atabizi, igiye guhindura n'ayawe. Ibuka Yabesi, Bibiliya avuga ngo nyina yamubyaranye agahinda, yari umunyamibabaro, yari gahinda, ariko Yabesi ngo ajya imbere y'Imana arasenga. Haleluya! Arasenga abwira Imana ngo icyama, Imana ikampa umugisha, Imana ikagura imbago zanjye, ikandinda ibyago ntibimbabaze. Nshuti yanjye, mwene data, Satani n'abadayimoni bagushyiriyeho umupaka w'aho utazarenga, bakugeneye amafaranga utagomba kurenza, bakugeneye inzu utagomba kuvamo kandi itagukwiriye, bakugeneye agashahara kataguhagije, bakugeneye karitsi ugomba guturamo, wagira ngo wasinye kontara kandi utayishimiye. Ariko Yabesi aravuga ngo icyama, Imana ikagura imbago zanjye. Reka nkubwire, Imana niyagura imbago zawe mu izina rya Yesu, Imana nihindura ubuzima bwawe mu izina rya Yesu. Lo emeni zo pleri mandere veresi, litaka yabande mandere bo shekele bo. Lo emeni. Haleluya. Li yaba shekele bo. Lo emeni zo pleri mandere veresi. Imana ni yagure imbago zawe, Imana ni yagure imbago zawe, Imana ni yagure imbago zawe. Wambari kote, ikote ukazajya kugura irindi ryarashaje kubera iki? Koma. No, turabyanze. Wa mudamu, abadamu baberwa no kwambara. Umudamu aberwa no kwambara umwenda, uyu munsi aje akambara undi, aje akambara undi, aje akambara undi. Niko Imana yabaremye ni indabo. Ni gute wakwifuza umwenda wo kwambara? Imana nihindure, niyagure imbago zawe. Ahantu Satani yakuzirikiye, ndayitegeka ngo nikurekure mu izina rya Yesu. Amateka we nahinduke. Yabesi arasenga, aravuga ngo icyampa Imana ikandinda ibyago ntibimbabaze. Ndimo ndakubona, ndimo ndakumva, ufite uburwayi mu nda yawe, ufite ikintu kirumbarayemo, kigize akaraha kajya he, ariko ndakibwira ngo nikivemo, nikirekure muri aka kanya, ukimara kumvira ijambo, ukimara kumvira ijwi, mu izina rya Yesu, nikirekure. Uzatanga ubuhamya, uzabwira abantu Imana. Uwo mutima wawe nube muzima, iyo diabeti nikire, iyo kanseri nikuvemo, katika jina la Yesu.
ndategeka imbaraga z'abarosi, imbaraga z'abapfumu, imbaraga z'abakonikoni, umwuka wose wa karani nuve ku buzima bwawe. Ibyo bagutongera, ibyo bakwaturaho, ibyo bakuvugaho, ndabitegeka mu izina rya Yesu. 2022 sobanuka. Amateka nahinduke, ubuzima nibuhinduke, imibereho nihinduke. Mani irimo kumbwira wowe ufite urugendo rwasubitswe imyaka ibiri irashize rusubikwa, ariko uyu mwaka nirusubukurwa kuko ni urugendo rw'umugisha. Reka mvugane nawe, hari dokima washatse nawe ntaguze impamvu utazibona, ariko Imana irimo kumbwira 2022 zirasinywe, ugiye kuzibona mu izina rya Yesu. Lo amen is obreri mandere veresiri. Bibiliya iravuga ngo nitugera mu manza ntago ari twe tuzavuga, ahubwo Imana niyo izavugira muri twe, kuko umwuka wera azi ibyo dukwiriye n'ibyo dukeneye. Ndashaka kuvugana nawe ufite imanza. Imana irimo kumbwira ngo nkubwire ngo izo manza izaziburanira. Wowe senga ukore ibyo usabwa gukora. Yewe nshuti yanjye, wa mukobwa we upfushije ubukwe inshuro eshatu, ariko Imana irimo kumbwira ngo ubugiye kuzaza ntabwo buzongera gupfa. Nibashaka bakurogere mu rutare cyangwa mu ibuye, ibintu bigiye guhinduka, amateka agiye guhinduka. Ubu se nkubwire ngo iki? Reka nkubwire amateka ya Mefibosheti. Mefibosheti wari umugaye ibirenge, ise yari uwo mu gisekuru cy'abami, sekuru yari umwami, ise yari Yonatani. Ariko Yonatani arapfa, sekuru arapfa, umugaragu wabo witwa Siba abonye ko bapfuye afata Mefibosheti kubera kamugaye, aravuga ngo utazajya udusebya, aramudepa iredebari, amujyana ngo kwa Makiri mwene Amiyeli ahantu badafitanye n'isano, amujugunyayo amubwira ngo ntabwo ukenewe ibwami, iso yarapfuye, sogokuru wawe ntakiriho, utazajya uza kudusebya hano. Ariko ndavugana n'ubuzima bwawe, umunsi Dawidi yicaye ku ntebe yibuka isezerano yagiranye na Yonatani, kurya biranga, kunywa biranga, kuryama biranga, aravuga ngo no, ngomba kumenya niba nta muntu ukiriho wo mu muryango wa Sawuli kugira ngo nsoze indahiro nagiranye na Yonatani. Haleluya! Uyu munsi Yonatani wawe ni Kristo, hari amasezerano yagiranye n'Imana, byanga bikunda. Lo amen is obreri mandere veresiri. Reka nkubwire, naho umugabo yaguhinduka, naho umugore yaguhinduka, reka nkubwire, naho umwana wabyaye yaguhinduka, iso naho yaguhinduka, nyoko naho yaguhinduka, naho inshuti n'abavandimwe baguhinduka, naho umuryango waguhinduka, ntago Imana izaguhinduka. Uwakubambiwe Kristo arahari, wagupfiriye ntago azaguhinduka, ntago azakureka. Arahari kandi azabikora neza. Dawidi arabaza ngo mbese hari umuntu ukiriho wo mu muryango wa Yonatani, mu muryango wa Sawuli, ngo mugirire imbabazi z'Imana? Ntago arize n'iz'Imana. Ngo bahamagara Siba, aramubaza none ni wowe mu muryango wa Sawuli? Ati hoye, ukoramo iki ndi umugaragu? Njyewe ndashaka uwo mu muryango. Ngo urabona ngo hari ngo akana ngo bita Mefibosheti ngo kamugaye. Aramubanjye nkubajije iby'ubumuga, mbwira niba hararahara abaheshe abiredebari mbare kabiri yaje. Haleluya! Reka nkubwire ngo nta hantu kuri Imana itakura umuntu, nta n'ahantu kuri Imana itageza umuntu. Ubuzima bwose urimo, imibereho ufite, uko byaba bimeze kose, Imana igiye gukora. Imana igiye kwigaragaza, igiye kwiyerekana. Mefibosheti araza, uwamujyanyire Debari niye wamukuye, yaramugarura amugarura ibwami, ngo agere ibwami asanga ameza arateguye, batugiye gusangira n'umwami. Abakozemo bwa mbere, akozemo bwa kabiri, arikanga ati nkanjye ndiki usangira n'umwami? Abaza umwami ati ko mbona unyitayeho cyane ndiki? Kumba ubwo yari yibutse yuko sekuru yahoze ahanganye n'uwo mwami bicaranye barimo gusangira, tubonanjye n'urufundo ugezeho. Umwami aramubwira ati no humura witinya, ntacyo kibaye. Ati we ati mbabarira rwose, umbwira ati ndireba nkabona mbeze nk'imbaragasa. Ati ni iki ko ni nk'imbaragasa imbere yawe? Umwami ati hoya, ntago uri imbaragasa, ntago ari wowe ndeba mu maso yanjye, ndareba Yonatani.
hari isezerano nagiranye na Yonatani cuti yange mwene data kubgawe ntiwatabarwa kubgawe ntiwarengerwa ariko kubga Kristo wagupfiriye wakubambiwe ugiye gutabarwa ugiye kurengerwa amateka wagiye guhinduka ndiyumvamo ko imibereho yawe igiye guhinduka ubuzima bugiye guhinduka mu rugo bigiye guhinduka mu bukumi bwa bigiye guhinduka mu busore bwa bigiye guhinduka mu kazi bigiye guhinduka Imana ishimwe ndimo ndakumva wowe ndimo ndakureba wasengiye gushinya kontara hariya hano ariko uyu mwaka ugiye kuyishinya lo amen is obreri mandere vera sir Ndimo ndumva uyu muntu yagize inzosi ni yasobanukirwa ibyari byo. Imana yakugiraga yuko aho wakora ugiye kuhava ugiye kujyanwa mu kandi kazi. Kandi ako kazi ujyari uzajyanwamo niko kazi kumugisha we kadasanzwe. Zo amen zo breri mandere vere. Turabashimiye rero Imana ibaho umugisha. Reka nongere mbabwire ngo uyu mwaka 2022 ntimugire ubwoba Yesu ari kugira ngo abatabare kandi abarengera abarwanirire. Kandi reka nkubwire ngo hari ikintu kiremwe ku bwawe muri uku kwezi kwa mbere uzashima Imana kigiye habona Imana ibahumugisha Shalom Shalom.